Ikaze nanone muri iki gice cya 9 cy'imigani migufi isobanuye. Ni imigani itangiwe n'inyuguti A, aho nibura muri buri gice tugaruka ku migani 10 n'ibisobanuro byayo. Ahari amahoro uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu. Bashobora none kuwuca ngo ahari amahoro uruhu rw'imbaragasa rwisasira batanu, cyangwa se ahatari umwaga uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu, ahatari umwaga uruhu rw'imbaragasa rwisasira batanu. Uyu ni umugani wumvikanisha ko iyo abantu bumvikana abatifitemo ubusambo no kwikubira, abasaranganya bike bafite kandi buri wese akumva anyuzwe. Ahari ubuhoro umuhoro urogosha. Uyu mugani wo usobanura ko abantu batarangwa n'umwiryane bashobora gukora n'ibintu bikomeye byasaga n'ibidashoboka. Aho guhana umupfu wayobya umuvu. Kugira inama umuntu w'umupfapfa utumva ni uguta igihe, mbese ni ukubura icyo ukora. Aho gupfa none wapfa ejo. Nta muntu wifuza ko ibyago bimugeraho, kabone n'ubwo yaba azi ko bigomba kubaho, aba yumva byaba biretse bikazaza ikindi gihe. Aho gupfa wakena. Ni umugani usobanura ko aho kwishora mu bintu bishobora kuguhitana ngo ni ukugira ngo ubone amafaranga, watuza ukigumira mu bukene bwawe. Aho gutera gitera watera ikibimutera. Uyu wo wumvikanisha ko aho guhana umuntu umuhora amakosa ahora akora, washakisha impamvu ituma yakora ukaba ari ukuraho. Aho ibyago biri ibihaha bica umuhoro, cyangwa se aho ibyago byaje ibihaha bica umuhoro. Ibihaha ni inyama zo mu nda ziba zoroshye cyane. Ibaze rero byaciye umuhoro. Ni umugani wumvikanisha ko iyo ari igihe cy'ibibazo n'amakuba, buri gikorwa cyose gishobora kuba inkomoko y'ibyago. Aho ihene yonnye ihoramo, cyangwa se aho yonnye ihoramo, hakaba n'abandi bavuga ngo aho yonnye ihora ihona. Ni ukuvuga ko icyo umuntu yamenyereye gukora kandi kikamushimisha atajya apfa kugicikaho, cyangwa se aho umuntu yagiye akahahahira biragoye ko wahamubuza ngo wizere ko yahacitse burundu. Aho imbwa ikubitiwe irahagaruka. Umuntu udatekereza neza ntazirikane, mbese w'umupfapfa akomeza kujya aho yanzwe. Aho imbwa yaririye ntihava. Ni ukuvuga ko aho umuntu yakuye amaronko atajya abura guhora haza, kuko aba yizeye ko ari buhahahire nanone.